Simugomwa amwegereye rwangampuhwe arasura akubita umusuzi w'ikidodomo. Simugomwa araceceka ntiyamusuhuza. Bongeye gutera intambwe rwangampuhwe yongera gusura. Nanone Simugomwa araceceka. Bicumye gato rwangampuhwe yongera gusura. Noneho Simugomwa arikoroza. Rwangampuhwe arakebuka asanga ari Simugomwa. Aramubaza ati mbese Simugomwa waje ryari? Undi ati nakugezeho ku musuzi wawe wa mbere. Aha uri ni ku muyoboro JDS uburyohe bw'imyandiko unyuze kuri YouTube ukabyandikamo uhita ubibona rwose aho yumvira icyanga cy'amagambo y'umwimerere mu rurimi rwacu rw'Ikinyarwanda. Ikaze rero uri kumwe nanjye JDS Jean Daniel Sindayigaya. Reka dukomeze twiyungure Ikinyarwanda tunyuze mu birari by'insigamigani. Nyuma yaho Sabuhoro atakijwe n'ingoyi kubera kubohwa mu mwanya wa mwene nyina Nzigiye, nyuma akayivanishwaho no kuvuga ko abagabo barya imbwa zikaryora cyangwa se zikishyura, ndetse tugakurikizaho Nyirarunyonga Nyirakigunu w'Igishegabo wavuze ati agakurikiwe n'abagabo ntikabasiga, tukabona ageze aharindimuka, tugasanga kandi ijambo ryiza ari mugenzi w'Imana, tukanamenya arita mu bata nk'isazi, agarukiye hagati y'urupfu n'umupfumu, aho guhakwa n'umugore namwinjira, byagiye mbiru na nyoni, ibintu byacitse, adukuye aho binamu yakuye ubusanza, arihadika amatugunguru, amata y'ururembo yishyurwa amaraso, haguma umwami ingomirabazwa, ab'ingoma yakamiye n'ibisaba amaraso, agahuga umuco akandi umuco, bushaku abwiriramo ruhararamanzi, taho gakarago usize akabando kawe aho intaganzwa yicaye ntihava. Reka n'ubundi dukomereze muri uwo mujyo w'ibirari by'insigamigani, aho tugeze ku nsigamugani igira iti iby'ubu nitega amahembe. Ikaze rero kuri YouTube aho ushakisha umuyoboro witwa JDS uburyohe bw'imyandiko, urahasanga ibi bivuga iby'ubu ko ari tega amahembe, ndetse n'ibindi byinshi byuje cyangwa cy'amagambo y'umwimerere mu Kinyarwanda, ururimi dukesha abakurambere bacu badutanze kuba mu Rwanda umu. Uracyari kumwe nanjye JDS ariwe Jean Daniel Sindayigaya. Iby'ubu nitega amahembe. Uyu mugani bawuca iyo babonye abantu batungaritse imitima mu mibazo y'icyo bakeka ububi, nibwo bagera bati iby'ubu nitega amahembe. Wakomotse kuri Simugomwa w'umukeramihigo ahagana mu mwaka w'1900. Abakeramihigo bari ingabo za rwangampuhwe rwa Nkangura, wari umushumba w'ibwami aragiye inka zitwa Ingabe. Mu bakeramihigo be hakabamo umugabo w'umunyiginya w'umwaka witwa Simugomwa, akaba ingenzi mu magambo yo gusubizanya. Ni nawe inkomoko ya wa mugani ngo bya bikuru byabaye ibihuha. Rimwe rero Simugomwa yasezeye kuri rwangampuhwe arataha ajya guterekera. Ageze iwe ahamara iminsi aratinda, kandi ari we wabaga ku mbuto ya shebuja amuraguriza. Hanyuma rwangampuhwe aramutumiza abwira intumwa ati muzane. Intumwa imaze gusohoza ubutumwa, Simugomwa arayihendahenda ngo igende ibwire rwangampuhwe ko arwaye. Irahindukira ibivuga ityo iti Simugomwa nasanze arwaye ari indembe ntiyabasha kugera. Rwangampuhwe arabyemera. Bibaho bimara indi minsi, abanyambuto bandi bagumya gusezera. Rwangampuhwe akabangira kuko Simugomwa arwaye, kandi ari we wajyaga kubasimbura. Hacaho iminsi, bongeye gusezera rwangampuhwe nawe yongera gutumiza Simugomwa. Nanone yongera kwinginga intumwa ngo igende ivuge ko akirwaye. Intumwa iragaruka ibibwira rwangampuhwe. Nanone biracwedeka. Bagenzi be bafatanije imbuto bararambirwa bongera gusezera. Noneho rwangampuhwe amutumaho amahangura kandi arakaye. Bagenzi ba Simugomwa bamacuti bamutumaho ko ari mu makuba, batigerageza uze naho ubundi ubuhake bukurakariye buteye hejuru. Kuri iyo nshundura noneho Simugomwa aranyukirwa ashyira nzira, asanga rwangampuhwe ikageyo yari hamwe na Rwabugiri. Agezeyo ntiyashoka ajya ikambere, ahubwo abanza gutumira bagenzi be ngo ababaze uko shebuja amumereye. Abaha inzoga baranywa, bamubwira ko amumereye nabi, bati ntituzi kuzamuhonoka. Mu museke wa kare azindukira ku kiraro cya rwangampuhwe kugira ngo asanga kiryamye amonyore, ari byo gushyeshyenga umushyikirano abandi bataraza, cyane cyane shebuja akiryamye. Agezeyo asanga rwangampuhwe yabyutse, yagiye mu nka z'ingishywa. Aramukurikira amusanga mu nzira ataragera ku kiraro cyazo. Rwangampuhwe yagendaga adakebuka atanikanga uwamubi inyuma kuko hari hakiri kare cyane. Simugomwa amwegereye, rwangampuhwe arasura akubita umusuzi w'ikidodomo.
Simugomwa araceceka ntiyamusuhuza. Bongeye gutera intambwe Rwangampuhwe yongera gusura. Nanone Simugomwa araceceka. Bicumye gato Rwangampuhwe yongera gusura. Noneho Simugomwa arikoroza. Rwangampuhwe arakebuka asanga ari Simugomwa. Aramubaza ati mbese Simugomwa waje ryari? Undi ati nakugezeho ku musuzi wawe wa mbere. Rwangampuhwe araturika araseka, uburakari yaramufitiye buramukamuka. Sinzi uko byotose bigera mu bakeramihigo barabiseka. Simugomwa bamwita ruhari rwa bisetso, bigeze ubwo bigera kuri Kanjogera aribwo avuze ngo iby'ubu nitega amahembe. Ubwo Rwabugiri yari amaze gutanga himye Rutarindwa yimana na Kanjogera, ababaye umugabekazi afite ijambo mu gihugu. Nibwo yibutse ko abakeramihigo ba Rwangampuhwe bazi gusetsa no guterana urubwa, arabatumiza. Ku munsi yabatumiye ategeka abakobwa kwambara neza bakarimbana karusho kugira ngo abakeramihigo batazababona amanego. Igihe kigeze bashengerana na shebuja, basanga Nyiramibambwe yabiteguye yarimiye cyane atamirije amahembe. Yari akitwa Nyiramibambwe ataritwa Nyirayuhi, kuko yari akibereye Mibambwe Rutarindwa nyina ku bwami, yiswe Nyirayuhi himye Yuhi Musinga. Rutarindwa amaze gutanga, mbese amaze gupfa, nuko rero aganira nabo birarambanya yumva uko bavuga. Ariko ubwo baganiriraga ku busa nta kayoga yabahaye. Byatinze Simugomwa aramwitegereza uko yagatamirije amahembe n'ishunzi, abwira bagenzi be ati bahunguga nduzi iby'ubu aritega amahembe. Ati nimusigare muriteze kwa Rwabugiri, nge ngiye kuritega no kwa Rwangampuhwe. Abahungu babonye amahembe Kanjogera atamirije baraturika baraseka. Kanjogera nawe araseka, noneho atumiza inzoga arabaha bakomeza kumuganirira. Ashimira Simugomwa ubuhanga bw'amagambo ye, amuha n'inka yishimwe. Ibyo nibyo byabyaye inkomoko y'uyu mugani baca bagira ngo iby'ubu nitega amahembe. Reka rero nkwibarize, niba ukibuka ingeri z'ibirari by'insigamigani, iyi ya iby'ubu nitega amahembe wayishyira mu kihe gice? Nkundira kandi dukomeze twibukiranye iby'insigamigani. Insigamigani ni iki? Insigamigani ni zimwe mu ngeri z'ubuvanganzo nyarwanda, zikaba zaragaragariraga cyane mu mivugire, mu migendere, mu myumvire, mu mikorere no mu mibereho y'ubuzima bwa buri munsi bw'Abanyarwanda. Ijambo insigamigani ryagendeye ku magambo abiri y'Ikinyarwanda ariyo gusiga n'umugani. Nk'uko amateka y'ubuvanganzo nyarwanda bigaragaza, umugani ni ipfundo ry'amagambo atunze neza gacamigani yakagiriyemo ihame ridutoza gukora iki cyangwa se kudakora kiriya. Mbese muri make, umugani ni umwanzuro w'amarenga y'intekerezo. Ijambo gusiga ni ijambo risanzwe rikoreshwa mu Kinyarwanda, aha rikaba rishaka kuvuga kugira ikintu runaka usigira umuryango mugari uzajya ukwibukiraho, kikaba umurage wabo w'ibihe ibihumbi n'ibihumbi. Insigamigani yo ni ahantu cyangwa se abantu babaye abagenuzi b'imigani ubwabo cyangwa se inkomoko yayo, kimwe n'ibindi rubanda bagenuriyeho bakabigira iciro ry'imigani nk'inyamaswa, inyoni, iminyururu n'ibindi. Aha niho hava izina ibirari by'insigamigani, bikaba bishaka kuvuga inkora yaho ikintu cyanyuze kigana ahanaha, bikaba kandi bivuga amayira abakomotseho amagambo yabaye umugani banyuzemo igihe iki n'iki, ku buryo ubu n'ubu byagenze bitya na bitya. Ese urakibuka ingeri z'insigamigani? Insigamigani zihatiwe gucukumburwa zifite ingeri ebyiri. Hari insigamigani nyirizina, ni iz'abantu bazwi neza amavu n'amajyo, ku buryo rubanda bemeye kwigana imigirire yabo no mu mvugo isanzwe igakoreshwa bigahinduka inyigisho y'ihame. Dore nka Ntambabazi wa Rufangura ati ndatega zivamo, Karugaju rwa Mutimbo ati nguye mu matsa, nka Nyiramataza Mukarukari ati ngiye kwangara, nka Nkana ya Rumanzi atarigiza nkana, kabajeyi basharangabo bati yarezwe bajeyi. Bene abo nibo nsigamigani nyirizina. Abatatu babanza babaye abagenuzi b'imigani b'ubwabo, naho ababiri bandi babaye imvano yayo. Hakabaho kandi n'insigamigani nyitiriro, n'iz'ibindi rubanda bagenuriyeho bikaba iciro ry'imigani, mbese nk'impyisi mu nyamaswa iti harya ko kuvuga ari ugutaruka, nk'iriya musheru ipfana ikina mutamu, nk'inyombya mu nyoni yahagaze mu itongo rya Rugaju iti mbateye akara, nk'igikeri mu munyururu bati igikeri utahe n'intashya,
kitimfaniki n'ibiguruka burya ibyo byose uko ari bitatu babitwerereye amagambo y'abantu bahishiriye kubera umwanya bafite mu gihugu cyangwa se mu muryango wubakwe sibyo ubwabyo byivugiye ayo magambo imirangururire y'insigamigani ni iyihe barangurura ibirari by'insigamigani bagaragaza inkora naka yanyuzemo ubwe cyangwa yogacamigani uwo yahimbiye kunyuzamo ikindi yitiriye amageza yavuyemo umugani bata umugani uyu n'uyu wakomotse kuri naka na kanaka cyangwa se na nyiranaka bakigisha cyangwa se bakibutsa imimerere yo guhimba kwe ishobora kumera nk'iya wa wundi wa mbere bakurijeho urwiganwa Dore mbese nk'umugani baca bagira ngo arimo gishegesha ntavura bavuga ko wakomotse kuri gishegesha cyabungura wo mu bibungo bya mukingo mu nduga na bugabo wo mu bugesera asaga mu mwaka w'igihumbi na magana atandatu ku ngoma ya Mibambwe Gisanura wamamaye kuko gishegesha yayoboye abanyarwanda gutera ubugesera agakuza bugabo amata mu kanwa aribwo akigabana yamubereye kirogoya kuko yamunyagishije inka atarazimarana kabiri Iyo rero amaronko aje mu kirogoya yavutse nyirayo nibwo bagira bati harimo gishegesha ntavura ubwo baba bigana bugabo wamaze kunyagishwa na gishegesha akavuga atyo atarimo gishegesha ntavura nifashishije ibirari by'insigamigani icapiro rya mbere Reka mbasabe nanone mukore subscribe like share na comment mwibanda cyane kuri like share na comment kugira ngo iki cyanga cy'amagambo y'umwimerere mu Kinyarwanda cyacu twakuye munsigamugane igira iti ibyubu nitega amahembe kigere kuri benshi ntagira ucikanwa rwose mwari kumwe nange JDS Jean Daniel Sindayigaya naho butaha ciao ciao